warahmatullahi wabarakatuh. Mbanje izina ry'Imana ku izina ry'Imana nyimuhuye nyimbabazi. Imana ihabwe ikuzo n'ishimwe kuko ari yo mwami wacu, ikaba n'umuremwa, ikaba n'umuremyi w'ibiremwa byose. Amahoro umugisha bisesekare ku mukunzi wacu intumwa ya Allah Muhammad umuhungu Abdullah, we nawe mu rugo rwe n'abasangira ngendo be na buri wese uzakurikira inzira ye kuzageza ku munsi w'ingororano. Shuti za Allah bakunze ibintuwa y'Imana Muhammad basuhuje mu ndamutso yabemera amahoro y'Imana imuhe n'imigisha byayoane namwe aho muri hose. Twongeye kugaruka mu gice cya kabiri cy'isomo rya gatandatu adarsu sadis, aho tugiye kurebera hamwe tafsir al-Qur'an al-Karim min al-ayati al-khamisa wa thalathin ila sabia wa thalathina min surati al-Baqara. Tugiye kurebera hamwe ibisobanuro bya Qur'an ntagatifu, turahera kuri aya ya 35 kugeza ku aya ya 37 mu gice cya kabiri cya Qur'an surati al-Baqara. Turi bwifashishe tafsir al-Muyassar na tafsir al-Sa'di ndetse na tafsir Ibn Kathir. Turaza no kunyuza amaso muri tafsir al-Qurtubi insha Allah. Nge muri kumwe numva ni wanyu Sheikh Musa Habarurema. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala kubana natwe ndetse atumanurire abamarayika be, kuko iki cyicaro turimo ni icyicaro cya zikiri, ni icyicaro cy'ubumenyi. Mana nyagasani kandi turagusaba yuko waduha ibidufitiye umumaro, ukatwigisha ibyatugira akamaro mu buzima bwacu bwa hano ku isi ndetse no ku munsi w'imperuka. Mana nyagasani kandi turanagusaba yuko wadushyira mu yana, ukadushyira kure y'umuriro, ndetse tukagusaba ko watwishimira, tugusaba yuko utaturakarira. Mana nyagasani ni wowe wumva kandi ni nawe wakira gusaba kugusabye. Shuti bagaragu ba Allah, shuti zinwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafsiri As-Sa'di ejo twari twarebye iyi aya ya 34 ari nayo twacumbikiyeho, aho Imana yari imaze kubwira abamarayika kubamira Adam. Abamarayika bose twari twabonye ko bubamye uretse Ibilisi wanze kubamira Adamu akikuza, hanyuma akaba mu bantu basuzuguye amategeko ya Allah. Imana rero yaje kubaza Ibilisi, Imana yabajije Ibilisi iti yewe Ibilisi ma manaka antasjuda idh amartuk, yewe Ibilisi niki cyakubujije kubama ubwo narimaze kugutegeka? Ma manaka antasjuda, niki cyakubuje kubamira Adam alayhi salam? Nibumbiye n'amaboko yanjye nkamupuriza mu roho yanjye. Ibilisi yari kujije cyane iravuga iti ana khayru minhu. Iri jambo ana khayru minhu ni ijambo risobanura kibri, kuko abantu bose bagira ubwibone bikuza, usanga hanini ikibatera kwikuza gishobora kuba gituruka ku shyari, nkuko Ibilisi nawe yagiziriye Adam alayhi salam ishyari. Ariko iyo dushishoze tukitegereza neza, dusanga yuko abantu bose bafite kibri cyangwa se bikuza, bafite kwiyemera muri bo, usanga bibona bavuga ngo ana khayru min fulan, ngendi mwiza kuri runaka, ngendi mwiza haba mu mitekerereze, haba mu miterere,
usanga abantu bafite kibri bafite ako kantu ko kuvuga ngo ana khayru minhu eh to see that you are better more than others ako kantu ko kuba umuntu abona yuko ari we mwiza kurusha abandi ako kantu niko ka kibri cyangwa se icyo kintu nicyo kibri niko kwikuza Ibilisi rero Allah subhanahu wa ta'ala amaze gutegeka Allah amaze gutegeka abamarayika bose kubamira Adam Imani ha icyubahiro Adam nyamara bari bari kuvuga ngo atajaru fiha mayusu fiha ugiye gushyira ku isi umuntu uzayangizamo wayasfiku dima akamena maraso noneho Imana ikababwira ko izi byo batazi zibyihishe nibigaragara yigisha Adam ibintu byose maze kubimwigisha ibwira abamarayika iti usjudul Adam ngaho nimwubamire Adam fasajadul malaika abamarayika barubamye bahicyubahiro Adam icyo cyubahiro Imana yahaye Adamu ikakimuhesha mu bamarayika ikamurutisha abamarayika kugeza naho bamwubamiye ikrama lahu watashrifa imani kamuhi cyubahiro ikamwubahisha ikamuha ubutavogerwa ibirisi byayiteye ishyari imani baza satani baza ati ya ibirisa yewe satani mama naaka niki cyakubujije kubamira liman khalaqtu biyadaya mama naaka an tasjuda liman khalaqtu biyadaya niki cyakubujije kubamira uwo niremeye n'amaboko yanjye satani yaravuze ngo ana khayru minhu yaravuze ngo am better than him yani ndi mwiza kumurusha iki nicyo cyitwa kwibona kwikuza kugira kibri kwanga ukuri warangiza ukabona yuko uri mwiza kurusha abandi ibi bintu rero ibirisi ni wabitangije byo kwikuza kwibona kuri mwiza kuruta abandi ibirisi ati ana khayru minhu nge ndi mwiza kumurusha am better than him ndi mwiza kurenza Adam khalaqtani minar wandemye unkomoye mu muriro wa khalaqta min tin umurema umukomoye mwitaka yani faj'ala iblisa nafsahu yani ahsan min Adam faj'ala nafsahu khayru min Adam yabonye ko ari mwiza kurenza Adam Imana rero iravuga iti ibwira Adam alayhi ibwira Adam alayhi salatu wasalama nyuma yuko imaze kumuha icyubahiro imaze kumwubahisha mu bamarayika wakulna ya Adam uskunu anta wa zawjuka aljanna nuko tubwira Adamu tuti yewe Adamu uskun tura mu ijuru uskunu anta wa zawjuka aljanna uskunu aljanna tura mu ijuru we n'umugore wawe wakula minha ragadan haythu shi'tuma murye imbuto zirimwo mu mudendezo aho mushatse hose haythu shi'tuma ragadan yani murye imbuto zirimo mu mudendezo haythu shi'tuma murye imbuto uko mushaka aho mushakiye igihe muzishakiye imati ya Adam uskun anta wa zawjuka zawjatu Adam kanat ismuha Hawa izina ry'umugore wa Adamu yitwaga Hawa imana rero iramubwira ati uskun anta wa zawjuka Hawa'ul jannata tura wowe n'umugore wawe Hawa mul aljanna watamatta'an bithimariha tamattu'an hani'an wasi'a yani uriye mu mbuto zirimo mu mudendezo fi ayi makani tasha'ani fiha ahantu hari hose muzashaka muri ijanna mutembere mu muri paradizo wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin
ariko imana irababwira iti muramenye wala taqraba hadhihi shajarata ntimuzegere iki giti fatakuna min adh-dhalimin mutazaba mu banyamahugu yani abihugushe wala taqraba hadhihi shajara hatta la taqa'a fil ma'siyah kugira ngo mutazagwa mu cyaha yani fatasiru min al mutajawizina amra Allah mutazamu bantu barenze kumbago z'Imana Imana yabahaye kwishyura ukizana mu ijyana ariko yobuza kurya kugite As-Sa'di aravuga ati lama khalaqa Allah Adama wa faddalahu muri tafsiri Sa'di aravuga ati Imana imaze kurema Adamu ikamuha kiriya cyubahiro ikamurutisha abamarayika atama ni'matahu alayhi imana yamwujujeho inema zayo yamuhaye inema zuzuye yamugiriye ubuntu bwuzuye bi an khalaqa minhu zawja amuremera umugore umukomotsemo liyaskuna ilayha kugira ngo abane nawe ويستأنس بها ويستأنس بها وأمرهما بسكن الجنة kugira ngo mugire hituze hanyuma imana ibategeka gutura mul aljanna imana ibategeka gutura hehe fil janna wal akl minha ragadan imana ibahanu uburenganzira bwo kurya ku bintu byose biri muri ayijyana uko bashaka hanyuma hari aya iboneka muri surati mu sura ya 20 sura ya 20 aya ijana na 10 surati Taha Surati Taha aya ijana na 18 Imana iravuga iti Inna laka ala tajua fiha wala ta'ara Iri juru ubustani ngutujemo mu byukuri nta nzara ruzagiramo ala tajua fiha uzagiramo inzara wala ta'ara nta nubwo uzariburiramwo icyo kwambara yani ntabwo hazaba yambaye ubusa mu ijyana inna laka ya adam fi hadhihi aljanna an takula fala tajua yani iri juru imana yatujemwo adam yamubwiye ati uzaribamo nta nzara uzahura nayo uzarye minthimari hahayi tushi ituma muzarye mu mbuto zirimo ijyana uko mushaka wa an talbasa fala ta'ara babwira yuko bazaba bambaye batazigera bambaye ubusa imana yamubwira ati wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha kandi nta nyota uzagira muri ijyana nta nubwo uzicwa n'izuba wala tadha abduha ni izuba ry'akasusuruko ariko yerikabije rirotsa muri tafsiri Sa'di iravuga ngo inna laka alla tajua ay alla tasibuka alla tajua wala ta'ara wala tadhma'u fiha wala tadha wala tadha ay لا تصيبك الشمس بحرها يعني موزابا مو يجنا ntabwo izuba rizigera ribageraho ribotsa فضمن له استمرار الطعام والشراب ahimana yari mu hayisezerano yuko azaba mu yijyana agakomeza kubona icyo kurya kabona icyo kunywa wal kaswa n'imyambaro wal ma namazi
وعدم التعب والنصب إن مبغيرا يكون ها مفوني ها نمر هو أزاك هرانو مري الجنة التفسير البغوي لفقه قال إكرمة يعني وأن لك وأنك لا تظمأ لا تعطش يعني نزاهو رن عطش نزاهو رن نيوتا فيها ولا تضحى يعني لا تبرز للشمس فيوذيك هم جيت نزا جنو كزوبة لتزاقو تكيك فيوذيك حرها وشو يبقي زوبة لتزاقو تكيك وقال عكرمة عكرمة ربك أنه لا تصيبك الشمس وآذاها لأنه ليس في الجنة الشمس عكرمة ربك أنه أهو إيمان يريد توجي آدم نحوا نازو برياري لليو ليس في الجنة الشمس ومولي الجنة نازو بريتكوي كريوايو وأهلها في ظل ممدود أبا نبزابا Mwere jana bazabi wele mujichu chujihora ho chirambu ye. Aharero, satani imana imaze kuibaza iti nishicha kuje kuwa mira Adamu nire mena maboko yanya hanga dukura moko imana ifita maboko. Musuifa zi imana analilahi yad. Ravuga gango imana ifita maboko. لكن يده ليس كيد المخلوقين حركه موكو يمانا سكيمن nkamayoko yibiremwa ليس كمثله شيء وهو السميع البصير هاكي واجيرانya n'Imana irumva ikanabona ariko uko yumva ukibona ntabwo tubizi kubyemera ni wajib al-iman bihi wajib والسؤال عنه بدعة كيبازا مغيمانا ينفيته إليبيته أموكو يامزاته إبيو كبجيبازا كيبازا صفات الله نبدعة ويراكو الكيفية مجهول وكيمانا إليبا إيبونا ينفى إبيو نهاجو تبيز الله يبقيه بيسي ماما ناك أنت سجد من خلقت بيدي نيشي تاكولي لكوبا ميرو نيري مينا وكو يانجي ساتاني كابغا تنجين دي مغيزة كوليو إمانا ريرو يحيسي إيمو سهورا مولي جانا كوبيرا يوكو أفيتي كبري نامون هو مولي جانا فيتي كبري فيتي كوي كوزا مانا يبقيه تيخرج منها فإنك الرجيم سو كمولي جانا سو كمجور جان كو وايشي فمي ألي كمبيرا يوكو أسو كمولي جانا Muriri ya aya twaturimo tubasomera Imana imaze kutuza Adam muri janna ahatari izuba ahatari inzara ahatari inyota ahari byo kurya ahari byo kwambara Imaze kumbwira atari ko iki giti ntuzakegere wala taqraba hadhihi shajara أبصوا أنا أقول إنه نوع من أنواع شجرة الجنة. إيش جيت معنا يا بوش آدم أقول إنه جيت كمية مبتي نبغو كونية مبغو كبغي بتبيري مولى الجنة. الله أعلم بها أقول معنا نيو إزي إيش جيت كريتشو. وإنما نهاهما عنها امتحانا وابتلاء. وياك كات مني معنا إبى مزكور يا كوري يا جيت كان امتحانا. قارو كجيرانغو يجرجز آدم وابتلاء أو الحكمة غير معلومة لنا كان وسي إمام فو إمانا يموبجي كوريا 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 جيتي بياري كوبغو بجينج تكيبغي إماني تاشا تسكو تمينيا فتكونا من الظالمين إمانا لرو يبوجي جي آدم كوريا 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 جيتي دال على أن النهي للتحريم Ahanuku garagazako icyo giti yabujijwe iri ryari itegeko ntakuka rimubuza kurya kuri kirya giti. Lanahu rattaba alayhi dhulm. Kwa ko Imana yavuze ngo narya kuri kirya giti azaba yihugushe.
aya ya mirongo itatu na gatandatu iravuga ngo fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi ngo satani nuko satani arabashuka barya kuri cyagite fa azallahuma ash-shaytanu an hadhihi ash-shajara satani yabashutse kurya kuri cyagite fa akhrajahuma mimma kana fi bimpamvu yuko abakura mu byo bari barimo muri ubwo buzima bwo mwijuru muri aya iboneka mu sura ya 20 aya y'ijana na 10 aya y'ijana na 20 iravuga ngo fawaswasa ilayhi shaytan ngo nuko shitani imwoshya igira iti fawaswasa ilayhi hano yoheje Adam tafsiri muyasar haravuga ngo fawaswasa shaytanu li adama satani yoshya Adam waqala lahu iramubwira iti hal aduluka ala shajaratin in akalta minha hullita falam tamt khulita hal adullaka namgati yewe Adam ese nkwereke ala shajaratin igiti in akalta minha nu kiryaho khulita falam tamt uzaba uhiteka ryose ntuzigira upfa watamat wa malakta mulkan la yanqadi wa la yanqati yuni satana rimwo arosha adam arambwira ati ya adam yewe adam hal adullaka ala shajara ese nkwereke igiti in akalta minha nu kiryaho khulita yani ubaho khalidan ubaho iteka falam tamt nuzi yerupfa wa malakta mulkan la yanqadi wa la yanqati hanyumuka zagira ubwami budafite butagira iherezo yano zaba hiteka ryose iyo ni tafsir al muyassar muri tafsir as-sa'di haravuga ngo imana yari yabujije adamu kurya kuri kirya giti yani nahahu an akili shajarati muayyana yamubujije kurya igiti kiri specific igiti kizwi cyari kizwi na Adam wa Hawa faqala imana wabwiriti wala taqraba hadhihi ash-shajara ngo muramenye ntimuzegere kino giti fatakuna minadh-dhalimin mutazaba mu bihuguza falam yazal shaytanu yuwaswisu lahuma muhanyuma satani wakomeza kugenda abarangaza boshya falam yazal shaytanu yusawilu lahuma wa yuzayinu akli shajara satani akomeza agenda baryoshya ryoshya abumvisha ko bagomba kurya kiriya giti wa yaqul akavuga ati hal adulka ese nkwereke على شجرة الخلد أي الشجرة التي من من أكل منها خلد في الجنة هم يتسين هو غير جتي وشري يقوم أباه تيكا مو الجنة وملك لا يبلى نتسين بقامي أي لا ينقطع إذا أكلت منها وري كل شيء جتا جيرو بقامي بهرا هو تيكا وتزي جرابو وجري هرزو فأتاهو بصورة ناصحين ليرو ستاني ياجي ميشوشور يومون هجيكو مجيري إناما وتلطف له في الكلام إمو زانيرا مغامبالي لطيفة مغامبو ميزا فاختار به آدم آدم أتوار وأشوكوا نايو مغامبو يا ستاني وأكل من الشجرة أرجا كوري كيرا جيتي فسقط في أيديهما وسقطت كسوتهما
yani imyambaro bari bambaye ngwiragwa watadhahat ma'siyatuhuma icyaha cyabo kiragaragara yani batangira kubona bakoze icyaha watadhahat ma'siyatuhuma wabadali kulli minhumas sawati al-akhar ngo nibwo buri wese yatangiye kubona ubwambure bwa mugenzi we baada an kana masturin nyuma yuko bari batwikiriye ubwambure bwa bwari butwikiriye wajala yakhsifani ala anfusihim min waraqil janna ngo batangira kwihisha mu mababi kwihisha kwihisha mu mababi y'ibiti byo muri ayijana liyastatira bidhalika bihishira wa asabahuma min alkhajali mallahu bihi alim ngo bagira ikimwaro imana niyo izi ingano y'ikimwaro bari bafite adamu na hawa bamaze kurya kuri kiragite Aya ijana na makumyabiri mu sura ya makumyabiri ikomeza ivuga ijana na makumyabiri rimwe iravuga ngo nuko shitani imwoshya igira ati yewe Adamu ese nkurangira igiti waryaho ukazabaho iteka ndetse ukazanagira ubwami budashira fa akala minha nuko bombi Adamu na Hawa bakiryaho barya kuri cya giti fa baddati lahuma sawatuhuma maze ubwambure bwabo burabagaragarira watafika yakhsifani alayhima min waraqi janna bityo batangira kubutwikiriza amababi y'ibiti byo mu busitani bwo muri iryo juru bari batuyemo wa asa adamu rabbahu nuko adamu yacumuye kuri nyagasani we faghawa maze arayoba tugarutse kuri iyi aya yacu ya 33 mu gice cya kabiri cya Qur'an imana iravuga fa azalahuma shaytanu anha ngo nuko satana arabashuka fa akhrajahuma mimma kana fihi barya kuri cya giti maze bimpamvu yuko basohoka mu nema bari barimo wa qulna bitu ba'dukumul ba'din adu ngo nuko imana irababwira iti mumanuke muve mu ijuru ba'dhukumul ba'din adu umubaye abanze hagati yanyu shitani azaba umwanzi wanyu n'abazaba komokaho bivuga ngo satani na adamu na hawa bose birukaniwe irimwe mu ijuru kuko hano itegeko ryavugaga ngo bategetswe kutura muri ijana ribabiri hanyuma mu gusohorwa muri aljanna itegeko ry'imana ryaje rivuga ngo wa qulna bitu wawul jamaa iyi ni wawu y'ubwinshi turavuga ngo nimusohoke muve mu ijuru bitu minha ba'dukum al-ba'din adu ubu mubaye abanzi hagati yanyu hagati ya adamu na satani n'urubyaro ruzakomoka kuri adamu habaye urwangano walakum fil ardi mustaqarrun isi niyo izaba ubuturo bwanyu ari adamu ari satani bose birukanywe muri ijana boherezwa ku isi ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين ومجيende muje kuba kwisi isi niyo izabuturo bwanyu kandi muzayigiramo umunezero kugeza igihe cyagenwe ano muri tafsir al-muyassar haravuga ngo fa awqa'ahuma ash-shaytanu fil khati'a satani yabagushije mu cyaha mu gucumura بأن وسوس لهما حتى أكلا من الشجرة كوكو يبا كون دي شريكي لجيتين باكا باكيريه
fatasababa fi ikhirajihima min aljanna wa na'imiha, ngo bimpamvu yuko wasohorwa mu ijuru n'inema zari zimuri iryo juru. Wa qala Allahu lahum, ngo Imana irababwira ihbitu ila al-ardi, ngo nimujye ku isi, yu'adi ba'dukum ba'dan ay adam wa hawa shaytan, yani hagati yanyu hagati ya adamu na hawa na satani muzabagirana urwango, walakum fil ardi istiqrara wa iqama, ariko aho mugikwiriye gutura ni ku isi, wantifai bima fiha ila waqti intihai ajalikum, muzaba mu isi kugeza igihe cyanyu cyagenwe cyo kubaho kizarangira. Aya mirongo itatu na karindwi iravuga iti fatalaqa adam min rabbihi kalmatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Fatalaqa adam min rabbihi, nuko Allah subhanahu wa ta'ala yakira amagambo yo kwicuza yigishijwe na nyagasani we. Amagambo avugwa hano muri uyu murongo ni amagambo ya Allah yigishije Adam kugira ngo amenye uburyo bwo kwicuza. Yani Allah niwe wigishije Adam nuko yakicuza. Imana iravuga ngo fatalaqa Adam min rabbihi kalmatin fataba alayhi, ngo nuko Adam yakira amagambo yo kwicuza avuye kwa nyagasani we, maze nyagasani yakira kwicuza kwe. Innahu huwa tawwabur rahim, ngo niwe uwakira ukwicuza nyiri imbabazi. Aha rero niho tubonera itandukaniro hagati y'abasilamu n'abataribu. Hano twebwe muri Islam nta cyaha cy'inkomoko gihari, kuko Adamu yaricujije. Fatalaqa Adam, Adamu yakiriye min rabbihi kalmatin, yakiriye amagambo aturutse kwa nyagasani we amubwira uburyo bwo kwicuza. Fataba alayhi, hanyuma aricuza Imana iramubabarira. Innahu tawwabur rahim, Imana ni nyiri impuhwe nyiri imbabazi. Muri tafsiri Muyassari haravuga ngo fatalaqa Adamu bil qawli kalmatin alhamahu Allahu iyaha tawbatan wa istighfara, Adamu yakiriye amagambo Imana yamuhishuriye, Imana imwigisha gukora tauba na istighfar. Tauba wa istighfar wa hiya qawluhu ta'ala, ayo magambo na magambo y'Imana avuga ngo rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Adam yakiriye aya magambo yo kwicuza ku Mana Imana yamuhishuriye, tuyasanga muri Qur'an igice cya karindwi umurongo wa 23. Igice cya karindwi umurongo wa 23 Imana yabwiye Adam alayhi salam, Imana imuhamaho umugisha, yamwigishije amagambo yo kwicuza. Hanyuma aravuga ati qala Adamu na Hawa baravuze bati rabbana, Mana yacu, zalamna anfusana, twarihuguje, twahuguje ubugingo bwacu, wa illam taghfir lana, nutatugirira imbabazi, watarhamna, ukatugirira impuhwe, lanakunanna minal khasirin, twaba mu bantu bihuguje. Abu Jafar, qala Abu Jafar wa hadha khabaru min Allahi jalla thanahu an Adam, ngo iyi ni inkuru Imana ihabwa icyubahiro yavuze kuri Adam wa Hawa, fima ajabahu bihi, uko basubije Imana basaba Imana bayitakambira, wa i'tirafihim ala anfusihim bidhambi, ngo bemera icyaha bakoze, wa musa'alatihim iyahu almaghfira minhu wa rahma, Imana yakira impuhwe ugusaba kwabo kwicuza kwabo, hanyuma Imana ibaha imbabazi. Khilafu jawabi al-ayni ibilisi ya, ahangaha al-ayni ibilisi ya, khilafu jawabu al-ayni ibilisi ya, ahangaha nukufga ngu bumbi imana. Alhamdulillahi rabbil alamin, bumbi imana nibo njira kumfira satani. Wa qawluhu qala rabbana zalamna anfusana, ngo aya magambo avuga ngo
baravuze bati rabbana mana yacu zalamna anfusana uyu ni adamu wa hawa li rabbihima ni adamu na hawa bari bari kwicuza imbere ya nyagasani wabo bavuga ati ya rabbana mana yacu fa'alna bi anfusina min al-isaati ilayha bi ma'siyatika mana nyagasani dore ubugingo bwacu twabugiriye nabi kubera ko twarakwigometseho wa khilafu amrika tunyuranya n'itegeko ryawe وبطاعتنا عدونا وعدوك تكون في رأو مغانزي واتشو أليو مغانزي واوي فيما لم يكن لنا أن نطيعه فيه تكون في رأو بتاري نغمك تكون في رأو من أكل الشجرة كويرا تكواري إجيتي التي نهيتنا عن أكلها تكواري إجيتي واتبجي كوريا وإن لم تغفر لنا بيتكو ليرو معنا نيقسني إن أنت لم تست تستر علينا ذنبنا معنى يغساني يتازا كتو ستري كتو فتغطيه علينا يعني انو تتوبر الى وتترك فضيحتنا به بعقوبتك ايانا عليه وترحمنا بتعطفك علينا وتركك اخذنا به lanakunana min alkhasirin yani lanakunana min alhalikin adam aravuga ati na hawa baravuga bati mana nyagasani twakoze amakosa dukora ubugingo bwacu nabi twumvira satani turukwigomekaho none mana nyagasani nutatugirira nutaduhishira ngo tubabarire ibyaha byacu twasebeka kuko twakoze icyaha twasebeka twabanyakimwaro mana nyagasani nutatugira imbabazi twaba mu bantu bazorama bazahanishwa ibihano bibabaza wakati baya na maana al-khasir isuwa nwachijambu al-khasir ahano tafsiri tabari wafuga yuko baso baanu ya maana al-khasir ijihombo icharichu nanone muli hadithi yachiri wena Qatada arafuga ngo kala kala adam alayhi salam ngo adam imani muhamahoro mugisha arafuga ati ya rabbi maana nyagasani araaita in tubtu wastaghfartuka kala idhan adkhulka janna ngo adam yabajije imana ati maana nyagasani aya magambo mbwiye yo kwicuza ninyavuga in tubtu wastaghfartuka ninicuza nka kugarukira bizagenda gute قال إيمان بغير آدم إذن أدخلك الجنة نوي تشوزا زاكوين تشوزا موي جنة وأما إبليس فلم يسأله التوبة ستان كويرا كوا كوي كوزا كوي نهي جزيوي أسابا إمباباز ستان نهي جزيوي إمباباز ahubwo yasabye anadhira yasabye kubaho igihe kirekire fa ata kull wahid minhum ma saala ngo buri wese rero yahawe icyo yasabye satani ntabwo yigeze asaba kubabarirwa ibyaha murumva adamu yasabye imana imbabazi ariko satani we ntigeze asaba imbabazi ahubwo yaravuze ngo anvirini ila yawmi yubathun ngo mana nyagasani mpakuziberaho kuzageza igihe uzazura ibiremwa byawe niko satani yasabye imana yamubwira ati innaka minal munzarin rwose ndakuhaye uzabeho igihe kirekire imana imaze kumwemerera kuba igihe kirekire rero ngo yatangaje umugambi we afitiye Ibn Adam Satani yatangaje umugambi afitiye mwene Adam mu aya tuzagenda tureba imbere aha rero mu aya ya 37 tubonye ko Adam yicujije ku mana imana yakira ukwicuza kwe hanyuma Adam abaza Imana ati Imana nyagasani nindamuka nicujije emera amakosa yanjye bizagenda gute Imana iramubwira iti nuwicuza nzakwinjiza muri aljanna naho Satani we falam yas'alu Allah almaghfira warahma Satani yigeze asaba Imana imbabazi ntiyigeze asaba nicuza ku Imana bal
talaba an-nadhra ahubwo yasabye kubaho igihe kirekire fa utiya kullu mas'alatahu buri wese ahabwa icyo yasabye bityo bagaragu witeka hano turakuramo amasomo ahambaye cyane turakuramo ko imana umuntu wese uyigometseho imana imwirukana mu mpuwe zayo umuntu wese ukoze icyaha abavuye mu mpuwe z'imana ariko buri wese wemeye icyaha yakoze agasaba imbabazi imana ni ghafuru rahim ni tawabu rahim imana ni nyiri impuhwe nyinshi ni nyiri imbabazi nyinshi yakira ukwicuza ku muntu wese wicujije bityo na ibirisi yaza kwicuza ku mana imana yari kumubabarira bityo bagaragu witeka mufatire urugero ku mubyeyi wanyu adam alayhi salam mwicuze ku witeka musabe imbabazi allah innahu huwa tawabu rahim allah ni nyiri impuhwe nyinshi ni nyiri imbabazi nyinshi nge mwari kumwe na nge twari kumwe namwe numvani wanyu she musahabarurema iki ni kizere tv televiziyo ibagezaho inyigisho z'idini ya islamu muri kumwe n'uvuga butumwa she musahabarurema ila liqa tuzakomeza utaha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.